muhagarare hanyuma n'abayumbe baze ombezi wakuje tugiye twese turasirimbira hamwe sote tutaweza kuombea pamoja kubera ko amasaha yagiye sababu masaa yamesonga kandi ejo hari ibindi bikorwa byinshi n'abandi barataha kure kuna kazi zingine wengine wataenda ariko ababishoboye bahano lakini wanayoweza hapa n'abandi wengine muze dusirimbe igisirimba kimwe cy'amashimwe kuje tuweze kumshangilia Mungu tukimchezea tukishukuru yuko at least iwacu ari amahoro kwa sababu angalau kwetu ni salama at least angalau yuko kuwa kwetu yuko ari amahoro tugize imyaka dusenga tulikuwa na miaka tukiomba twinginga Imana dufashe iwacu baragowe nanone twatanze amafaranga kugira ngo tuguri imyunyu nayo bazayibone gute ariko ndashima Imana yuko hari icyizere gikomeye hari icyizere kabisa kubera ko ntabwo dufite ifunwe ryo kubivuga icyo kintu ndabizi ko imitima y'abenshi yanezerewe none rero turasirimba igisirimba cyo gushima Imana ndashimira ministeri ya intumwa wereka umuyobozi wa gahunda Imana ibaha umugisha pasiteri umuvugabutumwa ni nawe umuyobozi Imana ibaha umugisha no ku ijambo Mungu akubariki sana aba bashirika mwese Imana ibaha umugisha hari abo tuzi n'abandi tutazi ariko Imana ibaha umugisha kandi courage n'ibyo bikorwa mukora pasiteri yavuze ngo mwe ntimukenera abantu babafasha ahubwo ngo mukenera abo mufasha none ga muve hano mwadufashije kubera ko dukeneye amafaranga igitenge ese harya ariko bihaye nabingahe nazo zoba byiza so Imana ibaha umugisha umushumba representa regare Imana ibaha umugisha amen so Imana ibaha umugisha abashitsi mwese nawe bashiki bacu baje kudutaramira rero baje kwitaramira ntibaje kudutaramira umuntu wese waje yaje kwitaramira hano umuntu wenyine azayikubitiramo uko ashoboye icyo nkundira ibintu by'Imana Imana izihemba umuzizi w'umuntu ukora bike azahembwa bike ukora byinshi azahemberwa byinshi reka tureke gutinda none ga ndashimye simbamenye umukungu ucuranga ariko Imana nayo bengi gukubitiramo ureba kandi kantu wishuri ariko bwa mbere bikwishurirwa ibindi ubanza uducurangira biraho ishuri tube nk'aba celebra bukeya gusa hano hari ubwana bwaje kundamutsa turangije amateraniro baraza baza kundamutsa hari ariko bandamusaba bambwira amagambo ngo ndashobora kuvugira hano ndaseka ndabatse aba bana nabo bazi bifa n'ibikira muzi ukuntu bambwiye bibabwiye reka tuzitambe ucurange neza kandi Imana mwipange neza apana igisirimba cy'akajagari ariko ko ndabona muri tayari abindirimbo ntisibe nishi gusa niza ndayiririmba indirimbo mwigire hano imbere
yose yayakomere imbaraga z'umusaraba amasezerano umwami Yesu yambaye yose yayakomere imbaraga amasezerano umwami Yesu yambaye yose yayakomereje imbaraga amasezerano umwami Yesu yambaye yose yayakomereje imbaraga amasezerano umwami Yesu yambaye yose yayakomereje imbaraga mwami ndategereje gusingira icyo wambwiye ni kenshi nakumvise umutima wanjye haleluya mwami ndategereje gusingira icyo wambwiye ni kenshi nakumvise umutima wanjye haleluya mwami ndategereje ni kenshi haleluya mwami ndategereje ni kenshi nakumvise umutima haleluya mwami ndategereje gusigira icyo wambwiye ni kenshi we haleluya mwami ndategereje ni kenshi muhimbazwe cyane muhimbazwe yuko wumvishe gusenga kwawe
amashimwe yacu, wumva amashimwe ari mu mitima yacu. Ibi
ibisigaye izabikora Besani Imana yacu yo yonyine ibasha yo yakoze ibyo twayisabye byose ibisigaye izobikora dukubitire Imana amashyi haleluya Besani yo yonyine ibasha kutuba yo yakoze ibyo twayisabye byose ibikomeye haleluya ibisigaye izobikora tuzamure Imana icyubahiro Besani Imana yacu yo yonyine ibasha ibyo twayisabye byose ibisigaye izobikora dukubitire Imana amashyi no Bwana sibiwe urasubira ucurange bucyo mwe nk'abanye gusa nyine bukeya niturangize tukimaliza ko turashima Imana tunashukuru Mungu ariko kandi twibwira ngo nibisigaye lakini tukumwambia nao baki ibisigaye izabikora ibisigaye Besani Imana yacu yo yonyine ibasha kutunganya yo yakoze ibyo twayisabye byose ibisigaye dukubitire Imana amashyi haleluya Bwana Yesu asifiwe urasubira ucurange gutyo tarudia namna hiyo ni igihe gitoya ni muda tu mfupi Bwana asifiwe sana haleluya muri uko ngomba kuvuga ngo twatwiruka hajya mu ndege gusa nakumbuka vile naambia tukikimbia pale bande bari tayari ko tuzaja mu giteraniro muri tayari muko tayari tuenda mkutano ibyo mbivuze buke ariko mwitegure lakini mjiandae tugiye gukora nyarukutano bene yayindi tunaenda kufanya mkutano mkubwa ibisigaye izobikora ibisigaye izobikora ibisigaye nukuvuga ko ubu nyine sema hivi ko turasengera yego ibisigaye izabikora naombea nayo baki atafanya ariko tugiye kwinjira mu gikorwa icyo bita an action lakini sasa tunaenda kwa matenzi tugiye kwinjira mu bikorwa tunaenda kuingia kwa matumizi kweli kabisa bya bikorwa by'iterambere yale ya maendeleo iwacu huko kwetu ariko nibite igiterane cya mbere cyo mu madego kini mkutano ya kwanza yuko madego ndi number 1 mimi ni number 1 mimi ni number 1 na bamwe babasoza za save the date ndi mukwirunguruka cyo kama watu wanatoa save Besani mani meza kimana yacu iyo yonyine nibasha kutu yo yakoze ibyo twayisabye byose ibisigaye izobikora dukubitire Imana amashyi yego ngaho turanga ko ngako kararasanga Imana mugwe musengerega n'ibindi bisigaye kandi Imana itanga amahoro muri Kongo amoko yose Imana iduha ubwumvikane
imihanda yose ifunguke n'indege tugomba kuza tugenda n'indege Mana we Bela bombela kisa ido enganga ya pobabina salubende lodo ai ibisiga izo bikora
haleluya yoyo nyine nibasha kutunganya yo yakoze ibyo twayisabye ose ibisigaye izobikora mbese ni mani meze k'Imana yacu yoyo nyine ibasha yo yakoze ibyo twayisabye zose ibisigaye mukubitira Imana amashyi ariko nkunda Yesu yo yakoze ibyo twayisabye ibisigaye